Birababaje cyane kandi biragoye cyane kwakira urupfu rw'aba bagabo Iva Buravani na Nkusi Thomas. Mu mitima y'Abanyarwanda harimo agahinda kenshi, dore uyu munsi nibwo turizihiza ikirori cyo gushyingura umuvandimwe wacu Nkusi Thomas. Ni ukuri kubyakira abagabo basa nk'aho batashye babyihanuriye. Kora subscribe kuri Mugisha Damien MDTV, dukomezanye urugendo rwa bapfa bapfira mu mwami wacu. Urumva amagambo uhereye none hahirwa bapfa bapfira mu mwami wacu. Uyu mugabo yamenyekanye ku rwego rwo hejuru, bigeze naho n'umwana ukivuka yumva Yanga kumva ni umusobanuzi umuha ibyishimo. Ubwo yarageze ku kibuga cy'indege abana barize barahogora. Ugomba kwibaza, ese gupfa kuki bibaho? Gupfa ntibizabura kubaho, kandi gupfa ntibizabura kubaho ku bantu dukunda. Ahubwo twibaze tuti, ese tuzapfira he? Ese nituramuka tuvuye muri ubu buzima tuzasiga ibihe bikorwa byiza abantu bazasigara batwibukiraho? Uyu Nkusi Thomas yahaye ibyishimo Abanyarwanda benshi, ni nayo mpamvu n'iyi saha tubasha kumwibuka, tukimwibuka. Dore uyu munsi ni umuha Nkusi Thomas waduhaye ibyishimo, yamara kubiha abantu akabiha n'Imana, agakurikira Imana nayo kugira ngo ayihe ibyishimo inshuti, abavandimwe. Twarize twahogoye, ariko Yesu amujyana. Uyu munsi uri kuri kamera nimara mu gihe kizaza wazakubaza ngo usabwe ko byari byiza wishimye igihe kigeze, kandi igihe kigeze mu gihe cy'isanga, igihe kigeze igihe kigeze. Yesu yabwiye abigishwa batingiye gupfa, kandi ku munsi wa gatatu nzazuka. Petero ngo yari inshanutse aramubwira ngo ntibikabe, aravuga ati mva inyuma Satani. Bivuga ngo igihe cyari kigeze. Ruhukira mu mahoro Yanga, aho uri. Abana bawe b'abazungu n'umugore wawe w'umuzungu baje bafite agahinda. Ni ukuri rwose, natwe Abanyarwanda twese turakwakira twerekeze mu mahoro. Igitaramo cyawe cy'uyu munsi kiraba ari icyo gushimira Imana yuko wabashije kuyishimisha mu byiza byose yagombaga. Ni ukuri Yanga, itahire we na Iva Buravani, tuzahora tubibuka iteka.